Inama ya mbere, Satani yabwiye abadayimoni be ati: ingingo ya mbere, badayimoni banjye, ngabo zanjye, nimukorane umwete, dore igihe kiraducitse, kandi uko kiducika niko n'abantu baducika. Nimukore uko mushoboye mubateze gukunda ubutunzi kuruta Imana yabo. Ingingo ya kabiri, nimubateze ubwoba mu mitima yabo, aho bazaba bari hose bahorane ubwoba bw'umubiri, bumve batinyishije umubiri, kwizera Imana kubavemo. Gatatu, nimugende mubateze indwara zidakira, n'ibivuza byanjye, nibasengerwa byanjye, bizatuma biheba, bityo tuzaba tubafatishije. Kane, abaririmbyi mubateze irari ryo kwifuzanya. Gatanu, abagabo mubateze irari ryo guharika abagore babo mu ibanga. Gatandatu, abanyamasengesho mubabuze gusengana umwete, mubabuze kwiyiriza ubusa, bibananire basigare basenga by'umuhango. Karindwi, ubu dufite ishimwe kuko bari mu isi yose, abadukorera baba batadukorera bahawe amategeko abaremerera, bituma bahora biganyira, kandi iyo turufu ni iyacu. Umunani, abajya bitwararika gusoma Bibiliya mubateze kuyizinukwa, uzahanyanyaza ngo arasoma, mukore ku buryo adasobanukirwa. Icyenda, abayoboye abandi harimo amakomite, cyane cyane abayoboye groupe z'amasengesho, aba aribo mwitaho cyane, murabona ko aribo batubangamiye mu mirimo yacu, kuko tubashyikiriye abasigaye bo ntibatugora. 10, nimugende mubateze ibyago mu ngo zabo, maze abari bafite ububyutse bahite bakonja, maze babura akanya ko kwitangira abandi, bityo tuzaba tubashyikiriye. 11, bariya bitangiye gusengera abandi mube aribo mwitaho cyane. 12, abanyamasengesho mubateze ubukene mu ngo zabo, barebe ubwo bukene bwabo, babura akanya ko kwitangira abandi. 13, abazakomeza guhanyanyaza mu bitangire bikomeye, nk'uko twitangiye ka kagabo kaduhishurira imigambi, ariko umwami wabo. 14, muramenye ntimuzemerere umuntu n'umwe wasambanye kwatura icyo cyaha, ahubwo bajye babyita kwifuza n'andi mazina, kugeza bagipfanye, bimanukira iwabo ku isi baririmba ko agiye mu ijuru. Iyo ni inama y'abadayimoni mukurikira. Nimubateze ubujura bw'uburyo butari bumwe, ku buryo budasobanutse, mubabwire ko ari ubwenge, kandi ko ku isi utashobora kuhaba utirwanyeho. 16, abapfakazi mubateze ubwigunge, ubukene no kwifuza, bityo abagabo b'ibirara bazahita binjira, bityo tuzaba tubashyikiriye bombi. 17, muri ziriya mfashanyo zigenewe abakene n'abatishoboye, nimubateze ubujura bunyuranye muri zo, bizatuma abibye tubashyikira, n'abatazihawe tubashyikire mu bukene no guca imanza. 18, abandi mubateze kwikubira muri ziriya mfashanyo zitangwa. 19, abacuruzi mubateze gukunda amafaranga cyane, uko yiyongera barushaho kuyakunda no kurengwa, ku buryo baryoherwa n'ubucuruzo bwo ku cyumweru, bacukubiri n'amasengesho, kandi bumve batanyuzwe n'abo bashakanye, bityo kuko bazajya mu ntege nke tuzaba tubashyikiriye. 20, mukore uko mushoboye abiyita abakristo mubibagize gusenga no guterana kwera no gusoma ijambo ry'Imana. 21, nimubateze gutinya amategeko ya leta n'ay'Imana bayirengagiza. 22. Nimubateze ibiganiro mu byumba by'amasengesho. 23. Abandi mubateze kujya basohoka buri kanya, bityo batahe ntacyo bumvise mu byabazanye. 24. Abandi mubateze kurambirwa umwigisha. 25. Abandi aho gutega amatwi bagumye barondore ingeso z'umwigisha aho kumva icyo yigisha. Iyo ni inama ya mbere n'imyanzuro yafatiwemo, ariko ndacyakomeza. 26. Nimubateze kubura urukundo mu mitima yabo, gukomezanya bibure no kwihanganyishanya bibure muri bo. 27. Mubateze ibiganiro by'ubupfu muri bo no kunegurana bibarenge, be kubyita icyaha. 28. Abandi buzurwe n'ubwibone bwo mu mitima. 29. Abandi bakizwe badakijijwe, bakizwe by'umuhango. Ibyo byose nibibananira tuzahita muri kaminuza yacu ariyo ya kashe yo ku kuboko kw'iburyo ndetse no mu ruhanga. Abazatunanira kuri ibyo byose tuzabarekera iryo juru ryabo. Abazatunanira kuri ibyo byose tuzabarekera iryo juru ryabo, tuzatwara abo tuzaba twabonye. Iyo ni inama ya mbere. Inama ya kabiri rero nayo yafashe imyanzuro. Badayimoni ingabo zanjye murakora iki? Nimuze tujye imigambi, abantu baraducitse, tugeze ku mperuka. Nimujye muri ba bandi biyita aba Yesu, mubabe hafi, mubace hasi nk'ifuku, mwigabanye amakipe. Akambere, mubateze amagambo ndetse basinde ibyo mwiza. Kabiri, mubateze ibyo byaha bitoya, ibindi barabimenye. Gatatu, mubateze gusuzugura Imana yabo, bayitesha agaciro, mubahishe ko ari icyaha. Kane, mubateze ubukonje, mubatware urukundo, mukore uko mushoboye. Gatanu, nimugende mubateze gukererwa, babimenyere, babe ababura baje, mubahishe ko ari icyaha. Gatandatu, mubateze ubugugu, ibyo gutura no gutanga icya cumi babyange, ibibahesha umugisha babirwanye, bibere abariganya n'abajura. Karindwi, mubateze kwanga gufasha abandi, mubateze kwiyita abanyabwenge, mubateze kwiyemera. Dayimoni nyirandabizi rwose, izo ni inshingano zawe. Mubateze cya munani, mubateze kudahugurwa, ubahuguye bamwange, mubateze kwirema ibice bitandukanye n'abandi ku murimo, bagire shuguri, bahanga amaso ibyo mu isi, mitima yabo irangara. 9, mubateze ubwibone, barebe uburanga bwabo, bibere muri ibyo, ijambo ry'Imana ni riza, baritere ishoti nk'abatera umupira. 10, nimubabuze gusenga, mubashakira impamvu babeshye abadayimoni, mubahishe ko ari icyaha. 11, nimubategere kunda maze tubarebe. Dayimoni ushinzwe abiyiriza ntubave iruhande. Dayimoni nkunda ifaranga, genda uca ingando hamwe nabo, baharike Imana yabo, basambane batabizi, bityo tugwize abayoboke. 12, nimubateze ubwoba, bagire kwizera guke, gushidikanya bibe byose. 13, nimubateze gushyushya inkuru n'amashyengo, ariko mubikore mwiyoberanije cyane. 14, nimugende mubateze icyubahiro, bagire isoni zo kwatura ibyaha, bajye bihana by'umugenzo, bihane bikeya, ibindi babizigame. 15, nimubateze ubute n'intege nke, basenge basinzira. Iby'Imana mubibahishe, bizatuma bigira intyoza, bigire nka marayika w'umucyo, kandi uburyarya ari bwose. Nimubabuze gusenga, imitima yabo ibe kunda, umururumba ube wose. Nimugende mubateze inda nini, kwiyiriza kwabo biratubangamira cyane. Mubateze no kutanyurwa, bahore biganyira, baze mbategekeshe ibinyoma byanjye, bityo babe umwe muri twe. Nimubateze kwikunda, ubasabye bamwime, tubafatire aho ngaho. Nimubateze agahinda, bahorane intimba mu mitima, banyimike mbuwabo. Nimugende mubateze ubwirasi, imibiri bayitake, bifate nk'ab'isi, bihindure nk'inyamaswa, ibyo mubahishe ko ari icyaha. Nimubambike ibyacu, imyambaro isebya Imana, babure imbuto iwabo, inzugi tuzikinge, twagure amarembo, mubabwire ko agakiza kaba mu mutima atari ku mubiri. Aho batuye bahore basharira, bahorane umujinya no gutukana, abana babo mu bagote baroroshye, cyane cyane mubereke ibigezweho, bityo ababyeyi bazahore bavuma abana babo batabizi, impaka n'amazimwe bitura iwabo aho bari hose, tuzaba twabashyigikiye. Mubateze kuryana mu miryango yabo, babure kumvikana, haba hagati y'umugabo n'umugore, haba hagati y'abavandimwe. Nimubateze gucirana imanza, imbabazi zo ku karimi mu mitima bicika. Mubagushe mu mitego bakoresha ikimenyane, kuko ari ruswa kuri bo, ruswa tuyigira ubwenge, bibera b'idini gusa, ijuru baryumve nk'umugenzo cyangwa amateka. Mubateze kugwa ndetse no kugamika, iby'umwuka babyange, bahinyure ubuhanuzi, bigire umwe natwe, nimubagenderere cyane. Mubabuze kwizera ibigeragezo n'ibiza, babure kwizera, batangire kwinubira Imana no kuyituka. Nimubahungabanye imitima, babure kwihangana, babure kwirinda, nibibayobera bazigarukira iwanjye. Mubanyweshe gakeya bumve ko ntacyo bitwaye, mubiteho babe mu nsengero ariko ari abacu. Murwanye amasengesho yabo, cyane cyane mwite ku basenga, mubateze kurambirwa, bishyingire ubusambanyi bube bwose. Nimubabwire ko igihe kikiriho ko bazihana ubundi. Mubateze gusebanya no kubeshyerana, batukisha iyo Mana yabo, mubateze kwishishanya, bibere imitima yabo imungu. Nimuhaguruke mukore ibitangaza by'uburyo bwose, mwihindure nk'Imana. Abasenga by'ukuri mubarwanye mwivuye inyuma, amahoro yabo abe ku rurimi gusa, naho mu mitima yabo rusibana. Mubateze amaganya, akarimi k'umunyu, mu nda huzuyemo ubugome. Mubateze kurebana ku mazuru, amoko bayihane nyirarureshwa, ariko mu mitima yabo bayafite, bishishanye, abandi bitume barobanura ku butoni. Nimugende mubateze gutererana abayobozi babo, kubajora no kubavuga nabi, bibere muri ibyo. Nimuhume amaso yabo, dore ibigezweho ndabinyanyagije, banezeze imibiri yabo, ubugingo burembere, bazakanguka itorero ryagiye, ariko dayimoni ushinzwe kubica, ntusinzire, uwo dufatishije ujye uhita umwicira muri ubwo buhenebere, bityo tube twizeye neza ko tumushyikiriye. Nimushake indwara zidakira, muziteze abanyamasengesho, basengera abandi. Bamwe basenga cyane bagahishurirwa imigambi yacu, mubateze ubukene n'ibibazo byisukiranya, mubiteho cyane, ibyo bizatuma ba bandi basenga gakeya bo badasenga namba, bityo tube tubashyikiriye. Nitumara gushyikira abanyamasengesho, abakristo bose tuzaba twabashyikiriye. Ibyo byose uzabicika muzamureke ajye mu ijuru, azaba yarikoreye.